Oya, ni Semwaga. Jewe ubwanje Semwaga namwisigiye hirya iriye. Semwaga. Semwaga namubonye ni hene ku gataro ayizamukanye ruguriye. Oya, uko no gusa. Simufite hene. Nayijyanye. Ku gataro namubonye. Uravugisha ukuri. Ndavugisha ukuri. Namubonye. Ariko maga nyagasa. Nkubi byanjye kuko bizaherera hego. Niko, abana barabwirirwa. Niko, abana barabwirirwa. Niko. Okay. Hey, tu. Niko neza.
makiri la kayo gani mwe. Aliko koko sema. Uziku tu ama mfano ni mbibi ne. Ngazika. Ma ujamele ena aba hugu munti na abgondara hano. No ni se. Umba. Ahugu ya nyishure no ni honje ndenguza ni vizindi nzoga. Karame. Jendo za ninzoga ama franga da kwisho. Aliko la ya nyishure ama zameza nga. Kuranyu vili mkobga la. Nikosha. Babara ma ujamele ena. Uzineza kose mga mbuza ama franga. Umunuti ishura ngonu umuchire. Ibjo se wajendu vili rimba he. Bunjia na viri mbira mabusha mujito ndongo ngo bosi ngu ya ndimo numuchire mazayama murugo rwacu nza nizoga niba zihari zitashize yendo ziza nda kwishyura amafaranga inzoga zirahari ariko icyo nzicyo zana amafaranga zana inzoga uzana inzoga semwaga nda kwishyura amafaranga amafaranga njewe ni mane sha kuri njewe ntabwo uva hano utishyu yari ko nta kibazo reka nzinzana ariko ntabwo uva hano utazishyu yendo zana dore rero ikakubwira ubuza amafaranga avuga nibwa amafaranga duherutse kunwera ngahanga sakindi ya mayinyanze gaturi ku mugeno wa Shandara kabugondo mu guri buriya kunwera mu bari bw'abatindi umwoze kuruzaronega ibyo bintu ndabyanga buriya rero iyo ntanzurugira hanga urugero mvuga ko ari we mugabo hano kuri uyu musozi wowe nanjye oya rwose cyo nihame ni nako bimeze nibyo mbwira umugore wanjye ntuzarebere kuri makirero rwose kandi nibyo uzamubona sananjye ibyo nibyo nibyo nanjye mbamvuga mbwira abantu bose oya buriya nkuko nabikubwira sakindi yamankaze uyu mugore wawe uciye hanga harunguruka sha indese mukamariza kamariza eh ubara arambe yashaka iki ari ari hengo mubumwe Ari hengo ndamubonye mwene muntore ndamubonye Ariko suramubonye niwe koko ndamubonye Ndamubonye hengo muvunira umuheto ndamubonye wanga ubwaje kuntunga hako Inantore wampaye ndamubonye Oyo uramwite Zirakonje Zikonje bashize Ariko se papa. Ko munyina nco. Numvise bari gukina ku bintu bijyanye niho hoterwa rikorerwa abana. Ubundi wowe wazakoze tebo ibivugaho? Eh munaga kora tebo ya ivuga ku ihoterwa. Eh ivuga ku ihoterwa. Ayayayayayaya. Ubundi rero buriya. Buriya maho guterwa arimo amoko menshi. Harimo amoko agera muri ane y'ingenzi azwi ariko hari n'iryo kuri internet usanga nk'irya gatanu noneho urumva twakora ku buhe bwoko bwoko nzi papa maho hoterwa yose samwe si ukugira nawe umuntu ubigambirira yego byose koko nk'uko ubivuze n'ihohoterwa ariko burya amahohoterwa mu byiciro bine hakaza n'icya gatanu ahubwo cyo kuri internet ibera ku ma internet bino bibona by'urukoza soni byangiza abana n'ibiki byose ubuge naryo niho hoterwa ry'ikoranabuhanga Nase papa wambwiye ayo moko yariyo hari iho hoterwa rikorerwa umubiri ibyo bita physical violence biri ubona byo gukubita umuntu umutoteza kuba hari nk'ikinkuru nk'urugingo wakwangiza ku mubiri we inkoni zizi mbese ibi bintu byose ubona biba bibabaza umubiri bikomeretsa n'ibindi nk'ibyo bijyanye no kubaza mu nyine umubiri iyo nubwo ubwoko bwa mbere ariko hari n'ubwoko bwa kabiri sibyo nkaho usanga wenda tuvuge nk'ihohoterwa ryo rishingiye ku bitsina rishingiye ku myanya ndangagitsina buriya nabyo abantu ntago bazi ko ari ihohoterwa ariko naryo usanga iyo ufashe umuntu ku ngufu iyo usambanyije umuntu iyo urongora umuntu mutabyumvikanyeho urumva umwana wa buriya n'abagabo hari igihe nyine bahohotera abantu ibyo twita nyine ihohoterwa rishingiye ku gitsina hakaba rero n'ihohoterwa riri ekonomike nyine ni rya hohoterwa nyine rishingiye ku mutungo sibyo hahandi usanga wenda nk'abashakanye wenda umugore n'umugabo barahinze cyangwa bagize ibintu bashurije hamwe umwe muri barafashe aragurishije abyangije uko bishaka kurisha uko bishaka
bitajyanye nuko babyumvikanyeho ura nabyo ni hoterwa bita economic violence sibyo akaza rero niri psychologique psychologically wa muntu hora ku atotezwa abwirwa nabi abwirwa amagambo ababaza mbese bavuga ihohoterwa cyangwa ihohotera rikomeretse umutima uwo muntu naba ari guhohoterwa umuntu ugasanga arahungabanye ahungabanyijwe n'umuntu mugenzi we buriya nabyo ni ihohoterwa Niko, umva rero nkubwire. Mfatira urushete sheshatu. Zo kumubiri ahakuru ryamiro dore Hanyuma unshireho na zingarenye. Byumuntu se ko bitari byaboneka. Biwanje. Ariko se ubu ngubu igihe nayiguhereye ngaho twatundi tundu umwijima n'impyiko. Kuko nta muntu ushaka kuri burye kuyo munda ni ene ni yanjye ni njye wayiyorore. Nyarutsa rero. Ese wabuguhaye kuri izi. Ariko se dore kandi cyo mfanama. Urashaka kunkuburira ibyo ngibyo ndeba byo byakonjeye muri biriya byuma byanyu bikonjesha. Ariko sha burya usuko mujya mudutuburira. Ese umuntu yaze jugura. Ngiye mpa kwihene yanjye. Mama papa ndaragukuruse. Oya nkubitase. Yerekana cyagiye nuko ntazi umudayimoni wari wamuteye. Ahubwo nyine nuko hari ibintu tutumvikanyeho kandi bibaho ku bantu babana bashakanye. Yambwiye ngo naza turabisubiramo tubicoce kandi biragenda neza. Ariko mama, ubona ibintu bizarangira ryari?